Nshuti mudukurikiye, kuri uyu munsi muri ino videwo twayikoze by'umwihariko kugira ngo tubagezeho intangiriro z'uburyo ki basoma cyangwa se baririmba indirimbo ziri mu gitabo cy'indirimbo z'agakiza, abenshi bakunze kwita Segeritona. Ubushize twababwiye cyangwa se twaberetse uburyo mwakwifashisha nk'intangiriro y'isomo y'uburyo ki mwasoma indirimbo zariya manota y'indirimbo zo mu gitabo cyo gushimisha Imana. Abaprotestanti ndetse n'Abadivantisite, abamisiyoneri babo babandikiye. Ariko noneho muri kiriya gitabo Abaprotestanti bakoresha harimo n'ikindi gice cya kabiri cyacyo cy'indirimbo z'agakiza, iziswe indirimbo z'agakiza, ari nazo zihuriraho zo mu Giswahili bise nyimbo za wokovu. Hanyuma rero zo ntabwo zifite amanota yanditse hejuru, ariko kandi igitabo cyangwa se ibitabo byinshi by'aho izo ndirimbo zakomotse turabifite, nibyo twagiye twifashisha. Turaza kubaha amashusho yabyo, noneho tujye tubereka aho zavuye. Tugiye kuririmba indirimbo ya kane mu ndirimbo zo mu gakiza, yo nta referanse y'aho yakomotse, ariko mbabwire ko hari indirimbo zimwe zavaga mu binyamakuru by'Iswahili byasohokaga hariya muri Kongo, mu burasirazuba bwa Kongo, noneho bakongeramo ayo majwi. Ibyo binyamakuru iyo byasohokaga, rimwe na rimwe habaga hari n'indirimbo abahimbyi bahimbye, bakaba bashobora kuzishyiramo, kuzandikamo. Noneho rero niho n'izindi zaturutse. Iyi rero ijwi ryayo iravuga ngo: niboneye urukundo rw'Umukiza, urwo rukundo nirwo runezeza, afite izina ry'izuwo wankunze, n'Imana Data n'Umwana we Yesu, nashimishijwe n'urukundo rwawe, yewe Mana nawe Yesu Kristo, nashimishijwe n'urukundo rwawe, yewe Mana nawe Yesu Kristo, genda imbere yawe ndi umwana muto, icyo nkwiriye ni ugufashwa rwose mu bintu byose mu kubaho kwanjye, mu gihe ngeragezwa muri iyi si, nkomeza Mwami singende jyenyine, umbe hafi mu rugendo rwanjye, nkomeza Mwami singende jyenyine, umbe hafi mu rugendo rwanjye, iyo ngusabye Yesu kuzi wanjye, ubwo mba nshaka ko wamara ubwoba, njye munyabyaha umfata unkomeze, kuko nshidikanya sinkora ibyiza, singikora ibyajyaga binezeza, ubu nkora ibyo ntikoresha, singikora ibyajyaga binezeza, ubu nkora ibyo ntikoresha, niboneye urukundo rw'Umukiza, ari we wanshunguje amaraso ye, ayo maraso sayo mu bitungwa, n'amaraso y'Umwami Yesu Kristo, yarukiranuka mu bisi bose, ageza aho atanga ubugingo bwe, yarukiranuka mu bisi bose, ageza aho atanga ubugingo bwe. Urumva iyi ndirimbo mu buryo bwa notation bwo kwandika indirimbo, hari utu tuntu, akarongo kaberamye n'utudomo tubiri n'aka karongo hano, biba bishatse kuvuga ngo amagambo ari hagati y'utu tumenyetso urayasubiramo kabiri, niyo aba yemerewe gusubirwamo. Ubu ni ubundi buryo bwo kwandika indirimbo, nubwo batashyize hariya amanota. Natwe tujya twigisha uburyo bwo kwandika indirimbo. Hari uburyo ushobora kwandika indirimbo ukandika ibyo bita lyrics, ukandika amagambo ayigize. Hari uburyo bwo kwandika ukandika lyrics ugashyiraho n'amakode hejuru, sibwo bakoresheje. Hari n'uburyo bwo kwandika noneho ukandika noneho nka indirimbo ugashyiraho amanota ya melody yonyine. Hari uburyo bwo kwandika mu buryo bwa score, noneho ukandika amanota, amagambo, ukandika na buri nota na buri jwi ryose biri kumwe. Ni uburyo bwinshi bwo kwandika indirimbo. Baba bahisemo kwandika amagambo, noneho bakerekana n'aho baraza kuza gusubiramo. Iyi ndirimbo nayo rero, nubwo idafite amanota y'umwimerere, ariko twabajije abo bene data bari bariho bakurikiranye iby'izi ndirimbo bafatikanije n'umubyeyi wabo, nuko kugira ngo bashobore kuturirimbira no kutubwira uko iyi ndirimbo mu buryo bw'umwimerere yatangiye iririmbwa. Imana ibahe umugisha. Reka twige noneho indirimbo ya gatanu, nayo ntabwo ifite reference, nubwo bigaragara ko nayo titre, title cyangwa se titre originale yavuye mu Gisuwedwa, ariko nta manota yayo ariho. Noneho ifite irindi jwi numvise abantu bafite hirya no hino, nabwo bisa n'ibitandukanye, ariko reka noneho tubagezeho na rino jwi ry'umwimerere uko yatangiye iririmbwa. Sinzibagirwa igihe nakizwaga, ubwo Yesu yinjiraga muri jye, none mu mutima wanjye huzuye ishimwe nshimira Umukiza wanjye. Ni igitangaza, ni igitangaza, kuko nahawe agakiza k'ubuntu. Ni igitangaza, ni igitangaza, jye munyabyaha nahawe agakiza. Mu magana menshi y'abanyabyaha yantoranijemo ngo mbe inshuti ye, narabohowe ndamuririmbira zaburi nyinshi mu mutima wanjye. Ni igitangaza, ni igitangaza, kuko nahawe agakiza k'ubuntu. Ni igitangaza, ni igitangaza, jye munyabyaha nahawe agakiza. Koko yamfiriye ku musaraba ng'umutima n'umubiri bikizwe n'urukundo n'ubuntu butangaje byatumye itangira umunyabyaha. Ni igitangaza, ni igitangaza, kuko nahawe agakiza k'ubuntu. Ni igitangaza, ni igitangaza, jye munyabyaha nahawe agakiza. Namanukiwe n'Umwuka w'Imana, anyuzuza mu rukundo rukwiye, nuzuye impundu mu mutima wanjye, abatirisha imbaraga z'ijuru. Ni igitangaza, ni igitangaza, kuko nahawe agakiza k'ubuntu. Ni igitangaza, ni igitangaza, jye munyabyaha nahawe agakiza.